Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turashimira Imana ubundi buntu bwo kubaho, turashimira Imana iduhaye undi munsi. Reka dusingize Yesu, tubyinire Yesu, dutambire Yesu muri aya makorasi. Amen, haleluya, amen, yeah. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Oh, zenguruka hirya hino urasanga Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. No mu muhanda iyo ugenda buryo uba ugendana na Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Gitondo urabona Yesu. Nubwo bababaye ariko burya Wibuka babana na gukora imirimo Yesu. y'Imana, amaso akanuye tukabasha kureba, iyo ni imirimo ya Nubwo Yesu. bababaje ariko usanga y'umwami Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Yesu ni wangu. Himbaza Yesu, himbaza. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. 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 Yesu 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 wa uzima wa milele. Haleluya. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Oh, zenguruka hirya hino urasanga Yesu. Zenguruka hirya hino. Zenguruka amaso yawe urebe ibyo Yesu yakoze. Iyo ugenda buryo uba ugendana na Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Iyo Yesu yadukuye ni kure. Nubwo bababaye ariko burya Ego rata Yesu we. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Mu muryango wawe zenguruka, murabonamo Yesu. Bababaje ariko usanga y'umwami Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Yesu ni wangu. Yesu uri mwiza, Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima. Nakupenda sana Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu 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 wa uzima wa milele. Wa milele. Wa milele. Haleluya. Yesu turagukunda, Yesu uri mwiza, Yesu ushobora byose, Yesu, Yesu. Ha. Kukuvuga mburaho mpera. Imirimo yawe, imbabazi zawe, urukundo rwawe, ukuntu tugirira neza, waduhaye Umwuka Wera ku buntu, byose ubikorera ku buntu. Nk'igitondo tuzamuye amajwi tugushima Yesu, Yesu, Yesu. Tuzamuye amajwi tugushima, tuvuga ngo himbazwe igitare cyacu, himbazwe Mukiza wacu, himbazwe mahoro yacu, kukumenya ni iby'igiciro. Turagushimiye ubuntu bw'umunsi, turagushimiye umunsi mwiza uduhaye, turagushimiye kubaho, turagushimiye ko watwemeye kandi natwe Mwami tukaba twarakumenye kubera imbabazi zawe. Turagushimiye, turagushimiye ko watwogeje ibyaha tukababarirwa, turagushimiye ko turi amahoro muri wowe, tuguwe neza Mwami Yesu. Usingizwe iki gitondo, Yesu ushyirwa hejuru, Yesu ushimwe kubwa muntu wese ubashije guha ubuzima tukabyuka amahoro. Kubaho ntako bisa, impano y'ubuzima ntacyo twayigura, nta wayiduhesha, nta wayiduha, ahubwo byose ubiduhera ku buntu. Ushimwe Mana kuduhaye kongera kureba ubundi buntu bw'umunsi. Ushimwe Mana ko imbabazi zawe zitugose. Ushimwe Mana ko mu rukundo rwawe ariho turi Mwami. Ushimwe Yesu ko ubwo buntu wabudusesekajeho. Ushimwe Yesu, kukumenya ni iby'agaciro. Warakoze Yesu, shimwa, singizwa. Haleluya, haleluya, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, Yesaya 43, umurongo wa 18 turagera ku wa 19. Yesaya 43, umurongo wa 18. Turagera ku wa 19, haravuga ngo, reka nsome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: "Ibya kera ntimukabyibuke, kandi ibyashize mwe kubyitaho." 19: "Dore ngiye gukora ikintu gishya, uko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembesha imigezi mu kidaturwa." Amen. Ibya kera ntimukabyibuke. Iki gitondo itangazo ni ngo: va mu by'ahahise, ahahise hawe hareke, ibitarakunze byihorere, ibyakubabaje bireke, wibita mu mwanya mu izina rya Yesu. Ngo kandi ibyashize mwe kubyitaho. Imana ntikunda ko dusubira inyuma mu bintu byatubabaje, mu bintu byatugoye, mu bintu by'abaduhemukiye. Oya, Imana ntikunda ko dusubira mu kahise. Hari igihe dusubira mu byahise gusa dushima Imana, tukavuga ngo nibutse Imana yankuye hano, ari amashimwe, ari ubuhamya buhesha Imana icyubahiro. Naho kwibuka ibya kera, kwibuka abaraguhemukiye, kwibuka ibyababaje, kwibuka ibyaruhanyije, oya, oya, ibyo ngibyo noneho bikazamura agahinda, bikazamura umubabaro, bigatuma ahubwo kugira ngo umuntu atere imbere asubira hasi. Imana ntibyemera. Yavuze ngo ibya kera ntimukabyibuke. Imana ishimwe. Kandi byashize mwe kubyitaho. Hari ibintu tutagomba guta mu mwanya, hari ibintu twaruhiyemo tutagomba guta mu mwanya, hari ahantu twahuye n'ibintu byinshi tutagomba gutindamo. Rimwe na rimwe ugasanga Satani arimo araganiriza abantu, aho kugira ngo abantu barebe amashimwe, aho kugira ngo barebe abantu icyubahiro cy'Imana cy'ibyo yakoze, aho kugira ngo bibuke ukuntu Uwiteka yabatambukije aho ngaho, yabakijije amaboko y'abagoma, amaboko y'ababagenzaga, ugasanga bari gutama umwanya babikererwamo. Rimwe na rimwe ugasanga abantu bananiwe gusenga, aho kugira ngo asenge ahubwo ararira, aho kugira ngo aramye Imana ugasanga akererewe muri ibyo bintu by'ahahise. Itangazo ry'igitondo rero ni: ibya kera ntimukabyibuke, kandi byashize mwe kubyitaho. Iki ni n'icyaha n'igihe umuntu ari kwihana, twihana ngo Imana tubabare kwibuka ibyashize, kuko biba byatuvanye mu mwanya, bikadusubiza hasi, bigatuma n'ibyiringiro byacu bigabanuka, ko twabifatiye umwanya tukabiha igihe. Rero Uwiteka mu iki gitondo aratuburiye, ntabikunda, ntabyemera. Tubivemo, ahubwo dutumbire imbere, turebe imbere, turebe aho tujyanye, turebe ibyiza, turebe amasezerano, turebe dutunganye, turebe kandi dutunganye ibyo yifuza ko dukora, aba ari byo dukora. Kwizera kwacu kwe gusubira hasi, kwizera kwacu kwe kugabanuka, ahubwo tuve mu bwiza tujya mu bundi. Hareruya! Turebe ibyiza Uwiteka dufitiye, turebe ibyiza Uwiteka yakoze, tumushime. Dusubize amaso inyuma, tureba ibyiza gusa, tureba uko Uwiteka yaturwaniye intambara, tukamushima kubw'amashimwe, kubw'ubuhamya, aho dushobora kuvuga ngo nibutse Imana yankuye hano, nibutse Imana yankuye mu bugumba, ngema Benezeri, nkaramburira Imana amaboko. Ahubwo ibyambayeho mu bugumba ntabwo ngomba kubitamo umwanya, abampemukiye mu bugumba ntabwo ngomba kubatamo umwanya, ni urugero nari ntanze. Ahubwo ngomba kureba imbaraga z'Imana zaneshereje aho hantu, noneho ngashima Imana, nkaramburira Imana amaboko, nkagira icyo mbwiye Yesu. 19 bavuze ngo: "Dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya." Iyo umuntu atinze mu hahise ntareba ibyo Imana igiye gukora. Iyo umuntu atinze mu byamubabaje ntareba indi migambi Imana imufitiye, agira ngo ibyo ngibyo ni byo gusa biriho, kandi Uwiteka afite urundi ruhande tutazi. Imana ifite ibindi, Imana hari undi muteguro, hari ikindi igambiriye. Haleluya, haleluya! Niyo mpamvu tugomba kureba imbere, gutumbira imbere, ngo ubu uko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Tureba imbere. Hareruya! Imbaraga zacu tuzishyira mu gushakashaka Imana, ko twe tuva mu bwiza tujya mu bundi. Noneho muri kwa kwegera Imana niho tumenyera n'ibiri imbere, Imana ikaduha ku makuru, twibuka amasezerano, tukongera tugasenga, tukagaruka kandi ku birenge bye, tukamubwira ngo: "Mana, turi hano, turi hano, turi hano." Ukagira icyo ubwiye Imana kuri uwo munsi. Tureba ubwiza Uwiteka tuzaniye, tureba ubuntu bw'umunsi. Biravuga ngo umunsi uzana n'ibyawo. Hari ibyiza rero by'uyu munsi. Iby'ejo tubivemo, harangiye, ahahise hareke, ahubwo dufate ibyo Uwiteka atuzaniye. Umwami ashimwe, Umwami ahimbazwe, Umwami yamamare. Ngo nzaharura inzira mu butayu. Humura, wisubize amaso inyuma inzira y'ubutayu uri gucamo. Wikemerera Satani kukongorera mu bitarakunze aho ngaho uri kunyura, ahubwo menya ngo Uwiteka aje guharura inzira. Iki gitondo Uwiteka aje guharura inzira mu butayu, atembeshemo imigezi aho mu kidaturwa. Mu butayu ntawe uhatura, haba hameze nabi. Mu butayu ni izuba gusa, ni ivumbi, ni imisenyi, biba bigoranye, biba bikomeye, ntibiba byoroshye. Ni mu kidaturwa nyine, ni mu bihanamanga, ntibikunda aho ngaho. Ariko hari Imana yituma byemera, ishobora byose, Elishadayi. Aho ngaho nyine mu kidaturwa, we araza akagira icyo akoze, akahatembesha imigezi, akahashyira ubuzima, noneho ukahatura, kuko Uwiteka yashyizemo ubuzima byemeye, yatembeshejemo imigezi. Haleluya! Yaharuyemo inzira, inzira tukayibona. Nubwo ari ubutayu, Imana yo ntibiyikanga, ishyiramo inzira. Nubwo ari ubutayu, Imana yo nta kibazo, irakora, irahakorera, ikahadutambutsa, irahakorera, ikahatwubahishiriza, irahakorera, ikahatuzamurira, irahakorera, ikiyubahisha, irahakorera, hagatungana. Bya bindi babonaga bikomeye hakabonekamo igisubizo, kuko yitwa Imana ishobora byose. Ngo ibya kera ntimukabyibuke, iby'ahahise mwe kubyitaho. Nuguma mu byahahise, nuguma mu bya kera, ntuzabona ibyiza Imana iguteganiriza, ntuzabona ahubwo Uwiteka akujyanye, bizatuma udindira unakererwe mu masezerano yawe. Ariko nureba, nutumbira Kirisito, ugatumbira, ukizera, ugahagarara mu ijambo rye, uzabona ibyo Uwiteka agiye gukora, uzafata ibyasezeranijwe, uzagera ku by'Imana yagambiriye. Ngo dore ngiye gukora ikintu gishya. Ibyo Uwiteka agiye gukora bizihuta, kubera ko utataye umwanya, ahubwo uzaba ugihagaze mu byiringiro no mu kwizera. Ngubu uko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Hari ibyo Uwiteka yaje gukora uyu munsi. Ubwira Uwiteka ngo wite icyo waje gukora ugisohoze, kandi uko usaba Imana imbabazi, ukaba wajya gukererezwa n'ibyahise n'ahahise hawe, usaba Imana imbabazi. Nurangiza ubwira Uwiteka ngo ndi hano, ahubwo wite ibyo ugiye gukora, umubwira aba ari byo asohoza, umwemerere, ugumye umwizere, ugumye umuhanga amaso. Icyo nzi cyo ni uko aharuye inzira mu butayu, ijambo rye ntabwo abeshya, ntabwo ahinduka, akaba atembesheje imigezi mu kidaturwa uyu munsi. Reka dusenge. Papa, uri mwiza, imbabazi zawe zihoraho. Haleluya! Dawidi babivuga neza ngo twibutse iminsi ya kera tukuramburira amaboko. Twibuka ibya kera tugushima, ntitwibuke ibya kera duta umwanya mu marira, mu gahinda, muri depression, mu bindi. Oya, tubyibuka tugushima, tuguhimbaza. Mwami, turagushime ko uyu munsi ugiye gukora ikintu gishya. Turagushime ko uyu munsi hari ibishya washyizeho. Turagushime ko buri saha y'uyu munsi hari igishya washyizeho, mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, bikamenyekana, tukamenyekana, Uwiteka, kuri ari wowe Mana. Turagushimiye uyu munsi, Mwami, ko haruye inzira mu butayu. Umuntu wese wari guca mu kimeze nk'ubutayu, umuntu wese wari guca mu butayu, mu izina rya Yesu, haruramo inzira aho ngaho. Reka abone inzira umuharuriye, reka abone ibyiza ugambiriye, reka, Mwami, imigezi itembe aho nyine mu kidaturwa, aho nyine ari kubona bidashoboka, aho nyine ari kubona birenze, aho nyine ari kubona birenze ubwenge bwe, ariko aho ngaho niho uje gukorera. Mwami, urakoze. Mana, turagushimiye kubw'imbabazi zawe n'ineza yawe. Himbazwa Kirisito. Haleluya, haleluya, amen. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Oh, zenguruka hirya hino urasanga Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Mu muhanda iyo ugenda, burya uba ugendana na Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Kwa muganga nubwo bababaye, ariko burya babana na Yesu. Zenguruka hirya hino. Reba hose ushime Yesu. Muri gereza nubwo Haleluya. bababaje, ariko usanga y'Umwami Yesu. Zenguruka hirya hino urebe hose urasanga Yesu. Haleluya, urasanga Yesu. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom, shalom. Muri gukora subscribe na share. Bye.